Hari ubuduha bwagiyeho. Ndagira ngo mve amagambo. Iyi ni episode ya mbere, igihe baracyanzi nitwa Namba Uno. Checking one two. 자, 주민 여러분, Iri ni itangazo ry'abatuye inaha. 18시까지 Kugeza saa 12 haraza kuvuga amasasu menshi ku birindiro bya gisirikare biri hano hafi. Haraza kuzamuka ivumbi n'urusaku rwinshi. Abatuye inaha muri aka gace, ntimugire ikibazo. 부단히 Ni imyitozo ya gisirikare abasirikare bari buze kuba bakora y'uburyo bwo kurindamo igihugu. Ibyo mubigumishe mu mutwe. Nuramuka winjiye ahantu hari gukorerwa imyitozo muri aka gace, ubuzima bwawe uraza kuba ushyize mu kangaratete. Umuntu wese utuye muri aka gace ibyo bimenye. Nyuma yo kumvira itangazo, byaba byiza mugumye mu nzu zanyu cyangwa ahantu hatekanye, kuko abasirikare muri aka gace bagiye kuhakorera imyitozo, hashobora kuza kuba hari amasasu menshi. Hano hari igipangu cyaguye. Barakwereka muri iryo shyamba. Itangazo riratanzwe ngo abaturage batuye inama bagume mu mago yabo. Itangazo rivugijwe ku buduha, bya bindi bita ngo ni umumotsi wo muri Koreya. Tuntururuntu. Hari abarara bari muri iri shyamba hakurino bafite imbunda. Harimo ufite ikiwarata, harimo ufite ikiwarata. DJ Pius, ikiwarata, dore ikiwarata. Ho! Pius niwe uyoboye abagabo bari hano n'uruhara. Ho! Ruriya ruhara rwa Pius, ariko uzi ko barwita heba? Uba warihebye nyine, ti byararangiye, barwita heba. Kuraho. Ho! Tuvuye hakurya iriya, tugaruke muri aka gace. Hafi aho ngaho hari indi modoka yaparitse. Narababwiye ngo filime z'ubwenge ku gasobanuye films.com. Ku mushahara wawe uhembwa, jya ukuraho 7 by'agasobanuye, ubishyire ku ruhande, ubyishyure, wicare uzi nk'uko wishyura umutekano, wishyura ibishingwe n'irondo n'ibiki. 7 by'agasobanuye films.com, ujye ubyishyura kuri ya kode nakubwiye. Ho! Iri aho hasi, uraza kugenda uyibona, urebe filime. Mu modoka iparitse hano hafi hariyo za mbunda za ba sniper. Mama we, dore imbunda za ba sniper. Hari ikigabo kiyifite. Mu magambo, ushobora kuba wararebye iyi filime bakubeshya, yisubiremo. Hey, urebe. 일주 1반 2반 Team 1, team 2. 톱니다. Umuhigo w'urukwavu uratangiye. 거리 950 Metero 900 niho ndi. Wumve. 일가 집중 안 되게 양쪽 Ariko ibigoryi kuki bifite urusaku hirya no hino? Biri kundangaza. Sniper ari hano. Bavuze ngo ni imyitozo ya gisirikare igiye kubera muri aka gace. Abaturage nibumva amasasu ntibapanike, bagume mu ngo zabo. Ariko urebye hano hari ufite imbunda ya sniper, ari faya kuri sasu do. Ho, ho! Sasu turivaho nawe, sasu turihushura. Umukobwa rifata ifoto y'umuryango n'akana k'agakobwa kari hano. Sasu ryaramuhushe rifata. 정직마이 꼴사나 Jinimani, burya wari uri mu ifoto y'umuryango witwa Jinimani. 가져가지 했구만. Cyakora warinejeje, wamubeshyiwe. Witwa Jinimani ninde? Jinimani ninde? Mukobwa isasu riramuhushuye. Sinzi ko abasirikare bitoza gutya. Hano hari imbunda, umukobwa abona imbunda. Nakubwiye ngo turasobanukirwa ibi byose. Kumbe hakurya hari undi warashwe. Nuko dutangiye filime yacu, ibi byose turaza kubimenya. Umwana w'umukobwa uri hano turamenya amazina ye ninde. Umukobwa abona pistori hakurya. Hirya hari undi mukobwa usa nk'uwarashwe cyangwa se wakomeretse. Umukobwa abona imbunda, mfite ubwoba. Hariya hari ikigabo gifite imbunda ya sniper kiri kure cyane, ariko gifite igipimo. Reba filime. Umukobwa avayo, aza gufatira ino mbunda. Dodegegegege! Imbunda barayirasa, ijya munsi y'intebe. Ho! Umukobwa aratitira, umukobwa aratitira, arapanika, umukobwa aratitira. Reba filime witonze. Ho! Dore gutitira, dore gutitira. Ariko uzi kuba ahantu uri ko sniper hari? Sniper, focus. Yatangiye gutekereza. 잘 들어, 정지현. Ndagira ngo unyumve, ndagira ngo unyumve. Umukobwa yatangiye kwibuka umunsi yari ari kubona abantu bari kurasana. Yatangiye kwibuka umunsi abantu bari kurasana hari kera. Atangira kwibuka hari umugabo bari bari kumwe, bicaranye bari kureba filime yasobanuwe na Rocky. 쟤 뭐야? Biriya bintu ni ubusazi. 아, 양쪽에서 저렇게 쏘는데 하나를 안 맞아? Uzi ko bari kumurasira impande zombi ariko ntibamugezeho isasu? 이 Uriya muntu uri muri filime, type 활용해서 총알을 ari gukoresha ubwihisho bwe neza cyangwa se ahantu hijimye. 주인공 죽으면 영화 끝나니까 그렇지. Oya, filime zirabeshya. Type yapfuye biba ari ibibazo. 자, Umva nkubwire Jiyani, mbwira. 난 Muri kano kanya 내가 모든 걸 완벽히 다 볼 수 있다고 생각. urakeka ko ibintu byose ubireba neza cyane? 당연하지. Cyane. 앞에 있는 걸 내가 왜? Ahita amushyira icyuma mu ngoto, ukeka ibintu buri kubiri. 정지한 Umva nkubwire Jiyani. 잠자리가 아닌 이상 Ntago uri Dragonfly. 모든 것을 완 Ntago wabona ibintu byose n'amaso y'ikiremwamuntu, ntukibeshye. 집안에는 Iteka bari ahantu hihishe 사각이 있어. umuntu adashobora kubona. 처럼 그 사각을 Aho hantu hasa nk'ahijimye cyangwa hishe 불구덩 niho uriya muntu uri muri filime ari gukoresha neza kugira ngo hamufashe kurokoka. Umukobwa nibyo yari ari kwibuka, yabwe ahantu hasa nk'ahitsimbye h'ubwihisho umuntu adashobora kuba yabonesha amaso byoroshye. Yatangiye kuhareba, ni amagambo yabwiwe n'umugabo, ahise atangira kubyibuka ibyo yabwiwe. Ahita abona indorerwamo hano yamenetse, ayikurayo, afata umweyo. Yibutse bamubwira ati burya amaso ya muntu ntabwo areba buri hamwe, haba hari ahantu udashobora kubona. Muri make sniper nubwo yibwira ko ari kureba hose, hari ahantu ashobora kuba atari kubona. Yihita akurayo miroir, ni amagambo yibutse umugabo yayamubwiye. 어저고 Jiyani, uri gukora ibiki? Uriya mukobwa bamwita Jiyani, iryo zina nturyibagirwe. Nanga amazina y'Abanyakoreya arambangamira, tuzajya dushaka Amanyarwanda tubita. Akurayo miroir, areba ahantu sniper ari, amenye sniper ari kureba. Sniper ntari kumubona, sniper ari muri metero nyinshi cyane. 엄마 Sniper aramuseka agakobwa. 자그야 Ariko aka kana 그래서 본거 있어. warebye filime nyinshi ziragushuka. 아, 근데 지가 Birababaje. 지금 겁나 뭐 Ndi kure cyane ku buryo utambona. 응? Sibyo? Umugabo ari kuri ki yakura isasu, ikirahure arakimena cy'umukobwa, umukobwa arikanga. He! Umugabo akuramo ashyiramo. He! Muri iyi nzu harimo akandi kana k'agasore, nako si umwana, buno bugabo busa nk'ubwana ariko wabukuze. Umukobwa ari ahantu ikirahure akizamura hejuru, mu kanya yari yagishyize hasi, none yakizamura hejuru. Sniper arongera arakirasa, umukobwa arongera yahereye hasi, none azamura ikirahure hejuru cyane. Urebe umukobwa ibintu ari gukora, yararebye rumwe akana gakobwa karakora ibiki. Ahereye hasi azamura ikirahure, akigejeje hejuru, noneho agishyira hejuru, noneho ku ruhande rw'ubumoso sniper arashe, aramuhusha, aramuhusha. Umukobwa ahita abibona, bamubwiye ati ntago wareba ahantu hose icyarimwe, sike nkoze amakosa arabi. Esigeze mbere gato mbere yuko dukomeza na filimi yacu, ubanza wumve kano kantu. Hari ukuntu rero ku bantu twari turi kurebana iyi filimi Agent Kim, kugira ngo yarangiye, ku bari kuyireba twayisoje, twamaze kuba twayisoza, yarangiriye kuri episode ya 10. Tukaba rero twagiye gukomeza na season ya kabiri kuri iyi filimi turi kureba. Iyi filimi turi kureba bayita A Shop Killer, ni filimi nziza cyane yakozwe na Rocky Kimomo, ndetse hari season ya mbere na season ya kabiri. Season ya kabiri irimo irakorwa n'umusobanuzi bita Perfect Nyiribisiga, ariko na Rocky agiye gutangira kuyisobanura mu minsi mike. Uramutse rero wifuza kureba iyi season ya mbere y'iyi filimi bita A Shop Killer, ushoboye kunyandikira kuri nimero kubona kuri screen yawe, 0794221286. Nkwibutsa ko nyiguha isa neza cyane, iri mu ishusho risa neza cyane, kandi biba byoroshye cyane. Ntabwo ari ibintu, ntabwo uyireba nk'uko uyibona kuri YouTube isa. Kuri YouTube hari ukuntu buriya wayishyiraho isa neza ugasanga biranze nyine, ntabwo igiyeho, ariko iyo twandikiye kuri iyo nimero uri kubona, filimi yose watwaka uko imeze kose tuyiguha ifite ishusho ryiza cyane, ku buryo nyine nawe ureba filimi ukabyishimira cyane. Ku bantu rero mwari muri kureba filimi bita Agent Kim, mukaba mwaragiye muyibona isa nabi, cyese akaba mutarareba finale yayo, ushobora kunyandikira kuri iyo nimero kuri WhatsApp, ubundi nkayiguhereza. Ufata iyo nimero ukanyandikira WhatsApp, nkaguhereza filimi yose wifuza. Upfa kuba unyandikiye ukambwira izina rya filimi ushaka, cyangwa se ukampa agace gato kuri iyo filimi wifuza, ndayiguhereza, ndayigushakira yose, nkayiguhereza, nkayikugezaho iri mu ishusho risa neza cyane. Ku bantu rero tugiye gutangira kurebana iyi filimi Agent Killer, ni filimi nziza cyane, nziza cyane, nakubwira ngo wareba nyine ugakunda, kubera ko iyi filimi yakoze amateka, imaze igihe kitari gito. Rocky yarayisobanuye ayishyira hanze, tutegereza season ya kabiri. Ubu season ya kabiri nayo yahageze, nubwo yabanje gukorwa na Perfect, kubera ko Rocky yari gukora Agent Kim, nyuma Perfect ari kuyikora, yarageze kuri episode ya kane, season ya kabiri. Ku bantu batarayireba season ya kabiri, bararebye season ya mbere, unyandikire nziguhe nimba ukunda umusobanuzi Perfect, cyangwa dutegereze Rocky agiye gutangira kuyishyira hanze mu minsi mike cyane. Turagiye gutangira tujya kwireba, ubwira bigiye gukorwa n'abasobanuzi babiri muri kano kanya. Reka twikomeze na filimi yacu A Shop Killer nk'ibisanzwe. Wibuke gukanda subscribe kuri YouTube channel yacu nk'ibisanzwe, twikomeze twirira show. Bibonye ko sniper ari ahantu ashobora guhusha, bivuze ngo nitsimbuka ndasimbukira ku ruhande rw'ubumoso meze nk'uwitambitse. 때 여기보다 훨씬 Bivuze ngo undashe ari kure cyane kandi hejuru cyane, hashobora kumugora kuharasa. Umukobwa yahise abona ko nta muntu ubura intege nke, bivuze ngo sniper ashobora kurasa hasi, hagati, ariko ushyize hejuru cyane mu ruhande rw'ibumoso bisa nkaho biri kumubangamira. Nta muntu ushobora kubonera ahantu hose icyarimwe. Haba hari akantu gashobora kukwisoba. Umukobwa nibyo abonye, ahita yurira hejuru ya firigo. Imbunda aho yaguye twahabonye, ni munsi y'intebe. 어디 간 거요? Ugiye gukora ibiki wa mukobwa we? Filime. 야, 봉구야. 예. Bongo. 너 앞으로. Egeze imbere imodoka nkwereka utuntu nikorera. Uwo ni sniper, nawe aba afite imibare. Sniper arakatsindwa n'Uwiteka nimba hari umuntu mubi cyane. Umukobwa ajya hejuru ya firigo. Nkwibutsa ko ukeneye gufata amafirigo ukazayishyura mu gihe cy'amezi 5, cyangwa ibindi bikoresho byo mu nzu byose ukeneye n'amateleviziyo n'ibiki, ujya ahitwa Dubai Market, ni mu mujyi. Hey. Bakabiguha ukazajya ubyishyura gake gake, nta kigoye kirimo. Ibi ni ibiki? Ndagushyiramo publicité yabo inyuma y'iyi filime. 뭐? Filime nirangira uharebe, ubahamagare, ugende ufata ibikoresho byo mu rugo. Rimwe, 둘, kabiri, gatatu. Mukobwa simbutse, sniper itara kuri sasu do do iramuhushura do. Mukobwa yari yabibaze. Ibi filime. Mukobwa aza gufata imbunda arebe ko yakwirwanaho, biranga, arayikurura biranga, biranga, imbunda iri kure. Mukobwa aza ku ntebe, izi ntebe mukobwa yeguye intebe nziza cyane. Izi ntebe ubundi zikorerwa z'ubwenge muri Kwizerwa Arts. Mukobwa intebe yaguze kwa Kwizerwa, niho hantu honyine bakora intebe nziza z'ubwenge. Hey! Mukobwa cyubura intebe, abona munsi y'intebe zo kwa Kwizerwa harimo ikibunda cya ba sniper. Rebe uyakuramo isasu ashyiremo. Abonye iki? Abona umukobwa mfite azabona fire, A Shop for Killers niko filime yiswe. Mukobwa yahise akurasira sniper munsi y'intebe, asanzemo urubunda rwa ba sniper rurerure. Ese uyu mukobwa ni muntu ki? Kuki bamwatatse? Dusubire inyuma gato kugira ngo tumenye iby'uriya mukobwa. Turakwereka hari igihe kimwe mbere yuko tujya hariya, uyu mwana w'umukobwa yari kuri polisi. Muzi ibyambayeho? 맞은 건 나라고. Umva, uriya mukobwa yankubise, ntabwo ari njye wamukubise, none muri kumfunga. 피해자. Ninjye wahohotewe. Umwana w'umukobwa hari kera umunsi umwe ari kuri polisi. 난 옆차기 안 Wagakobwa we, babwira ibyo wankoreye polisi afashe. 저기 Mwandika nkigendera, yari ari kuri polisi. 지금 CCTV 파일 이쪽으로 보낸 Umva, turabanza turebe amashusho yafashwe na kamera mbere yuko tukurekura, turebe koko uriya mugabo wamukubise cyangwa wamukubise. 그 때린 거예요? Koko uriya mugabo wamukubise. Umugabo ari kurega umukobwa ngo umukobwa niwe wamukubise, ariko umugabo niwe bafunze. Baje kureba amashusho, babona hari toilette z'abagore, hari umugore winjiye muri toilette z'abagore. Kiriya kigabo gisanga umukobwa muri toilette z'abagore. Umugore asohoka yiruka ahunze ikigabo. Iki kigabo kiramukurikira kiri kuri polisi, ka gakobwa nako karakurikira inyuma. Cya kigabo kigaruka kigwirirana, cya kigabo kigaruka kigwirirana kiruka, ka gakobwa kakurikiye umugabo, ikigabo kirakubitwa. Abapolisi bari kubireba koko kari agakobwa kakubise umugabo. 저 이제 가도 되는 거 아니에요? Noneho mwandikura nkagenda. 것 같은데. Njye nta kosa nakoze. 잘못은 여자 화장실 Uriya mugabo yaje muri toilette z'abagore, niyo mpamvu namukubise. 정재한 씨가 잘못. Ntabwo ndi kuvuga ko wakoze ikosa wa mukobwa we. 아니 근데 이게 또 이렇게 Ariko ntabwo uba ukwiye kugenda wihanira ukubita abantu ngo nuko bakoze amakosa. 그치. Ntabwo wakabaye wamukubise. 했으면 우리가 이렇게까지 안 하는데 Iyo umufata se basi ukamutuzanira. 그래서 폭행건으로 고소. Ibaze ko ashobora kukurega ko wamukomerekeje kandi wari uri kwitabara. 틀린 건 저 아저씨. Ariko niwe wankubise bwa mbere, nditabara. 못해요. Ntabwo ari we ugomba kwihanira. 보호자한테 연락해서 이거 합의를 해야 될까? Hamagara ukurera aze dukemure iki kibazo. 너한테 전화할 수 있어요? Cyangwa hamagare famille yawe cyangwa mu muryango wawe. Niko babwiye umukobwa. Sawa, yari ari kuri polisi, akora telefone ahamagare umubyeyi we cyangwa umurera, ahamagara uwitwa Jinimani twigeze kumva wamwicanyi ufite ufite ya mbunda y'aba sniper avuga, arahamagara rebe. 아, 삼촌 난데. Oncle Jian. 왜요? Ninde tuvugana? 저는 예청경찰서라고 Je banyita Paka. 합니다. Ndi kuri polisi, ndi umupolisi. 말을 드리려고 Haburaga gato ngo tuguhamagare kuri polisi. Ngwiki? 경찰이 왜요? Kubera iki polisi yashaka kumpamagara? Wumve. 놀라지 말고 들어주십시오. Wa mukobwa we, ntububabare cyane. 림만 씨가 Ariko uwitwa Jinimani waruhamagaye yapfuye, oncle wawe. Niyo magambo umukobwa yakiriye, oncle we ngo yapfuye. Baramubwiye ngo ahamagare umubyeyi we, ahamagara oncle, bivuze ngo nta mubyeyi afite, afite oncle we gusa, niwe yarahamagaye. Bakiriye inkuru mbivuga ngo oncle we yapfuye. Umukobwa yahise aza mu modoka, baramubwiye ngo oncle we yapfuye. Ibi badusubije inyuma kugira ngo tumenye impamvu umukobwa twatangiye filime abicanyi bamwatatse. Barakwereka yatangiye kwibuka uwo oncle we, ukuntu bari babanye. Oncle we witwaga Jinimani, barakwereka babanaga mu rugo. Oncle wa zano. Atangira gusudira inzu, ashyiraho ibyuma. 무슨 방범창이야. Ese gushyiraho fer à béton kuri niveau yo hejuru? 미친 도둑이 5층까지 안 Ni ikihe gisambo cyakurira kuri niveau ya gatanu kigaca mu idirishya? 나한테? Nta n'amafaranga afite, nta muntu wanyiba. Oncle yari ari gushyira ibyuma ku nzu y'umukobwa. Reba kano kabati wanzaniye. 아니, 아무리 삼촌 돈이라 그래도 너무 내 Ndabizi ni wowe ubyishyura. 거 아니야? Ariko se basi kuki utambaje utubati nkunda? 이 어울리는 가구라고 생각해? Ibaza umukobwa w'imyaka 20 kungurira akabati gakoze mu cyuma. 니네 레트로 좋아하잖아. Umva, kano kabati karakomera, gakoze mu cyuma, nta byari buyo kareba. 뭘로 만들었지? Gakoze mu cyuma. 총알도 못 들어. Nta n'isasu ryakinjiramo. 거지. Karanahenda cyane, nakaguze kwa Kwizerwa. 총알이 빗발친. Ibaze baje bagakurasa amasasu menshi. Umukobwa arumirwa, bande bandasa se ko ndi umwana? Yinjiramo hano. Ibaze bashobora gukurasa isasu riri gusangemo, kandi n'urusaku rwawe nta muntu warwumva urimo imbere. 안전. Hano waba utekanye wishe muri aka kabati, niko oncle yamubwiraga. Umukobwa araseka, arumirwa. 여기 총알이 왜 빗발? None se ninde wandasa ku buryo njya kwihisha mu tubati? Ibyo ni ibice uba uvuga. Oncle we niwe babanaga gusa, niko yamubwiye, arumirwa, byibagirwa. Umukobwa yabonaga oncle ari nk'umusazi. Oncle aramubwira ngo baje, ngibaze baje bagakurasa imvura y'amasasu, wakwihishamo hano. Umukobwa akumirwa ati bande bande? 떼먹고 모른 척했다는 그 편의점 사 Uribuka nyiri rya duka? 전에 교통사고 나서 팔하고 다리하고 다 다치고 Uzi ko mu minsi ishize yakoze impanuka akavunika amaguru n'amaboko? 근데 그 사고 나고 무슨 Ngo ni impanuka yagize da. 갑자기 연락해서는 떼먹은 알바비를 Yaranampamagaye, arambwiraga agiye kunyohereza amafaranga yose yari yaranyibye, yibaga abantu. 대박이지. Urumva atari ubusazi umugabo? 그때 열받아가지고 Icyo gihe yaranyibye ndababara. Yarebye ikarita y'uyu mukobwa ya kaminuza. 또 하늘에 대고 삼촌 이름 3번 외쳐. Warambwiye ngo ninzangira ikibazo njye mpamagara izina ryawe gatatu ndeba mu kirere, uzajya uza. 그거 내가 한 거야. Yego, ninjye wabikoze. 들은 거. Uwo mugabo ntabwo ari impanuka, ninjye wamuvunnye amaboko n'amaguru. Turashize. 삼촌. Oncle. 삼촌은 얼굴에 상처 Ufite inkovu ku isura yawe. 은근히 범죄형 얼굴이거든. N'umuntu akurebye yagira ngo uri umugizi wa nabi. Ariko ntukajye wiyitirira ibintu utakoze. We wakubita umuntu wamushobora? Wajya ureka kwiyemera. Wumve, afotora ikarita y'umukobwa ya kaminuza. Mereza ikarita yanjye y'ishuri. 찍어? Kuki uri kuyifotora? 아, 왜 이렇게 선을 넘지? Maze usigaye urengera nawe. 중에 군인이 죽으면 Iyo umusirikare apfuye ku rugamba, 라고 bafata imibare ye bakayimushyira mu kanwa. 고장. Ya mibare aba yambaye mu ijosi 죽을 때까지 kugira ngo bazamenye uwapfuye ninde n'isura yaba yangiritse. 부여된 번호는 Impamvu nawe baguhaye iyo nimero y'ikarita y'ishuri niyo ikuranga. 소리야. Uravuga ibiki? 이 학도 마찬가지. Iyi karita yawe y'ishuri, 머릿속에 꼭 ntabwo ugomba kwibagirwa nimero zawe z'ishuri zikuranga: 22 Sa. 019014. 갑자기 학번을 왜 외우래? Izo nimero zifate mu mutwe. 201 22 7 01. 201 Fata izo nimero mu mutwe ziri ku ikarita yawe y'ishuri nonaha. 20 22 907 0190. Umukobwa nibyo yibukaga oncle we. 마지막으로 남긴 Ikintu cya nyuma oncle wanjye yambwiye, 말뿐이야. yambwiye gufata nimero zanjye z'ikarita y'ishuri mu mutwe, ngo nizo zindanga. 저기 저 Ariko nibazaga, 조카 맞 ntabwo ari weho mwishywa wa Jinimani we? We kishywa 이제 나 정말 Jinimani yari inshuti yanjye. 동창이요. Njye nawe twariganye za primaire yo. 짝깔할 때 몇 번 봤었는데 Kwera uko ukiri akana gatonya muri karitsiye. 모르겠네. Ntabwo nari nzi kuri bunyibuke rega. 안녕하세요. Bite bite? Oncle we baramuzi. 어리 어리 어리. 야, 너 무지하게 컸다. Wakana we, warakuze shangwe rukuru uruzingo rw'umwonyi. 이거 삼촌 보러 집에 Bari bambwiye ngo wagiye kwiga mu murwa mukuru, oncle wawe Marire. Jinimani. Oncle wawe se ameze ati? 삼촌 죽었. Yapfuye. Umukobwa nicyo kimuzanye mu cyaro. Wari utwaye akayundayi yaparitse hano. 장례식장은 말이요. Ikiriyo ntikize kubera hano rero, wa mukobwa we. 삼거리 장례식장 Ikiriyo byaba byiza gikorewe hakurya iriya mu ihuriro ry'imihanda, 속에 형편은 niho hantu hanini n'abantu bashobora kuza gushyingura. Ike. Yaje mu cyaro gushyingura oncle we. 없거든. 어, 저기. 이건 내 명함인데 Iyi ni ikarita yanjye. 이 짝으로 연락해. Nugira icyo ukenera umpamagare. 너무 걱정하지 마로. Kandi ntukomeze guhangayika cyane. 고맙습니다. Wihangane, murakoze. Uyo Berite arakoze cyane. Twikomereze filime. Mukobwa yaje hakurino muri morgue kureba umurambo. Rebe yaje kureba umurambo wa oncle we wapfuye. Niko. Uko bigenda, dore wonkere we afite hano ibintu by'ibikovu mu ijosi. 자, 그럼 시체 본인 확인 들어가겠습니다. Turashaka ko wemeza ko yari wonkere wawe. Uyu niwe Jinimani, onkere wawe, tubyandike. 저 근데 Ariko nibazaga, 보통은 자살할 때 iyo abantu biyahuye 손목 같은 데를 ntago bikata ku kabokora. Kuki yagiye kwikata ku ijosi? 그래서 Yari ari wenyine. 목을 이렇게 칼로 찌른다는 Yikase ingoto gute nimba muvuga ngo yiyahuye? 저희도 이 상처를 Twakoze iperereza 타살 rishoboka ryateye inkomere ye, igikomere cye mu ijosi. 정진만 씨 집 주변 CCTV에 Tubona nta muntu winjiye ahantu yari ari ngo wenda kamera zimufate icyumweru cyose gishize. 따르면 이 산원을 뚫은 흉기의 각도가 Ture dukoze na autopsy dusanga 라는 의견이 나와서 uyu mugabo yikase yiyahuye. 자살로 결론을 내린 상태. Rero niyo mpamvu twavuze ngo yiyahuye. 뭐 필요하시다면 국가수 부검의견서 보내 Twanakohereza raporo ya autopsy, ni ikizamini gikorerwa umuntu wapfuye bakamenya icyamwishe. Na hano Kacyiru barabikora muri cya kigo nyine, Rwanda Forensic Institute. 이렇게 죽었다고요. Ubwo nyine yapfuye, nta kundi, izo raporo muzihorere. 맞습니다. Ntabwo nkeneye raporo ya autopsy, mubyihorere. 시체 본인 확인 마쳤고요. 이제 인계 절차 Ubwo wemeje ko ari wonkere wawe Jinimani, reka dukomeze. Sinya hano turangize ibintu. Mukobwa arasinya. 네, 그럼 인계 절차 Umurambo barawumuhaye, ni muri morgue. Iyo ugiye gufata umurambo wawe nyine barawuguha ukagenda. Ariko mujye mwibuka, arebye ku kaguru ka onkere babona yari afite tatouage, abona tatouage ku kaguru ke arumirwa, arongera aritegereza abona onkere we hari tatouage muri ku kaguru. 두 종류가 있는데 Umva, hari imyenda rero ibiri abantu bambara iyo bagiye mu kiriyo, wahitamo tuzabakorera umukara. Urabizi, iyo umuntu yapfuye mujya gukoresha imyenda y'umukara y'iki n'iki, mugashyiraho n'ifoto y'uwapfuye. Umukobwa akomeje kwibuka. 문신 있었나? Ese onkere wanjye iki gihe cyose yari afite tatouage? Ibyo ari kwibuka, urebe nibyo ari kwibuka. 상처분 Ashyiraho itabi. 피시면 안 돼요. Wakana ntabwo wanywera itabi hano, nakana k'agakobwa kanywa itabi. Utwana tw'iyi minsi dusigaye tunywa itabi, zaba ndeye amaherezo yayo. 아, 저 그니까 다시 말씀드리면 여기 Mbisubiremo. 꼭 골라주셔야 되고 Hitamo rero imyenda uzambara 제가 상준 n'utwo muzashyira mu mutwe. 그럼 이 완장은 어떻게? Wakwambara kano kantu ku kaboko se? 아, 이 원래 완장은 남자가 차는 거라 아, 이제 가까운 친척 중에 남자분 아무도 안 계시니 Ese nta bantu mufite icyo mupfana b'abagabo? 없어요. Nta muntu n'umwe dufite icyo dupfana usigaye. Bivuze ngo uyu mukobwa yari afite onkere we gusa. 중요한 것이 영정 사진인데 Ikintu cy'ingenzi rero ni ifoto y'uwapfuye tugomba gushyira imbere. Urayifite ifoto y'uwapfuye? Umukobwa dore rwa rugo rwa onkere we yiberagamo mu cyaro nirwo yajeho. Yaje hano ku rugo rwa onkere we, niwe muryango wonyine afite. Yari yaragiye kwiga muri Sewuru mu murwa mukuru, none agarutse mu cyaro aho onkere we yiberaga, kumwe tuba twibera mu cyaro. Umukobwa yaje yicara hano ku rugo rwa onkere we. Ni ibibazo. Jian, hari uwaje aramuhamagara ati Jian. Umwana w'umukobwa witwa Jian muri karitsiye baramuzi. 맞네. Ni weho? 나 기억나? Uranyibuka? Min. Banyita Bongo, banyita B, mumbabarire, banyita B. Uyu musore uje ngo bamwita B. Umva ukuntu abahungu b'iyi minsi bo muri Korea baraba. Uyu mukobwa yatangiye kwibuka uyu musore uje witwa B kera, ariko umubwira ngo umeze neza, baraziranye kuva ari abana. 응. 기억나. Ndakwibuka. 정민. Ndakwibuka B. Uyu musore bamwita B, ariko nanjye wakwiyita B ngo bamwita B. Tancu. Umusore yaraje amufotorera ifoto iri hano. Rero bivuze ngo nta foto yari afite ari wenyine yo gushyira ku mva. Biriya bintu mwifotoza mumeze nk'imbobo, nizo foto tuzashyira ku mva. Jya mushaka ubufoto bwiza, nitujya kubashyingura abantu bajye bagira ngo mwari abana beza. Nsigaye niga computer engineering, niyo nize, bivuze ngo ibintu ndabizi. Umusore yaraje amufotora ifoto ya onkere we koresha telefone. 내가 삼촌을 돕게 된 거야? Nari maze iminsi nkorana na onkere wawe. 각 전까지 Nagiye mu gisirikare nza kukivamo ngaruka mu rugo. 그때 너네 삼촌이는 알바고 Nibwo naje kubona onkere wawe akeneye abantu bamufasha mu kazi 삼촌이 운영하고 hano mu cyaro. 공업용 호스팜에서 Ndaza mukorera website yerekeranye n'iby'ubuhinzi akoresha agurisha bya bitsinga bakoresha mu buhinzi. 며칠 작업하고 Onkere wawe ndaza mukorera website iminsi mikeya yajya acururiza ibyo bitsinga by'ubuhinzi bwe muri iyi karitsiye. Uyu musore yarize engineering, computer engineering. 그래서. Niyo mpamvu rero 마지막까지 연락한 사람도 나였고 ninjye muntu wa nyuma wahamagawe na oncle wawe. 제일 먼저 연락 온 것도 나. Polisi, oncle akimara gupfa yarampamagaye ngo nze ntange ubuhamya bw'icyo twavuganye. Sinari nzi icyo kuvuga. 어떻게 너를 위로해야 될지 모르겠다. Sinari nzi n'ukuntu basi nabasha kuba nakwihanganisha nawe. 삼촌 사고 난 곳이 화장실이라 Oncle wawe uzi ko bamusanze muri la douche ariwe yapfiriye? 치웠어? Ese wakoze isuku aho yiyahuriye? 아니, 아직. Ntabwo ndahakora amasuku. 지안아, Mva. 뭐 힘들면 내가 화장실 좀 정리해 줄까? Ndabizi byakugora kujya gukora amasuku aho oncle wawe yapfiriye, waretse nkajya kubigukorera? 그 정도는 내가 해줘도 괜찮을 것 같은데. Njye ntacyo byantwara gukorera amasuku, guhasukura aho oncle wawe yiyahuriye, mbega amaraso n'ibindi bihari, kuko twarakoranaga, yari inshuti yanjye. Ni umusore uri kugerageza kumuba hafi. 주면 정말 고맙겠다. 그래. 내가 화장실 잘 정리하고 있을 테니까 Reka njye kugusukurira mu bwiherero. 삼촌 장례 잘 치러. Wowe ukomeze wite ku byo kumushyingura, ibindi byose ubindekere mbigufashe. Urakoze be. Uyu musore bamwita be. Barakwereka baje gushyingura oncle we bamwitaga Jinimani. Oncle we ntumwibagirwe. Umukobwa yaje gutegura ikiriyo. Simbabwira buri gihe ngo mugure abonnement? Aya mafaranga yanyu mwanga kugura abonnement, ejo muzapfa muyasiga. 데리고 왔어. 이거 다 빚이요. 잘 기억해야 돼요. Ah, bano bantu bose bibuke ko ugomba kubishyura. 이 집 주인이 저 예청고등학교 동 Nyiri iyi jimu 이거는 이제 afite alumni association. 보낸 거고. Uyu ni Yochini. 동안 Uyu ni Riyongwani. Aba bose ni abazanye indabyo. 야는 내가 누군지 Uyu ni Comrade Lee. Comrade witwa Lee. Uyu ninde ko tutamuzi we? Dufite abashyitsi, ngwino wakira abandi bashyitsi. Umukobwa disi yagize ikiriyo, abaturanyi baje gushyingura. Umukobwa akomeje kureba uwitwa ngo Comrade Lee Yong Han, uwo ninde? Yeah. 아쿠리노. 정영 일하고 갈 것을 Ese ni gutyo ugiye koko? Hari uri hano uri kuvuga ngo 만납시다. tuzahurira ikuzimu. Hari uri kuvuga ati ni gutyo upfuye, tuzahurira ikuzimu. Ninde? Ninde? Ni ku rundi ruhande ati ni gutyo upfuye, tuzahurira ikuzimu. Ari kunywa leta ba selection. 뭐 부족한 거 있어요? Hari ikindi waba ukeneye ra? 저기 전 있는데 전 좀 드릴까요? Hari abaje gushyingura bari kwinywera utuntu twitwa fimbo. 저기 집만이 집 Bivuze ngo mwari abashuti ba Jinimani, mwarakoranye. Ni abari kunywa fimbo hano bacecetse batari kuvuga. Uyu ni wa mushoferi, niwe wenyine uri gufasha umukobwa gushyingura Jinimani. Abanditsi bari kuza gushyingura umukobwa ntanabazi. Muri Koreya umuntu yapfuye muricara mukanywa ikinyobwa bita fimbo mucecetse n'agahinda kenshi. 말을 하면 대꾸 Bari abaginga, umuntu arabavugisha ntibasubize. 동네 사람 아니에요? Ziriya si za mpanga zo muri karitsiye ra? 모르는 사람이 어딨냐? 저거 Abantu bose ndabazi, ariko bariya babiri ntago mbazi. Abantu baje gushyingura umuntu atazi. Urebe filime. Barakwereka wa mwana yarakoze amasuku, umwe bita B, aho oncle yiyahuriye. Ari gukora amasuku, arebye hano abona amaraso. Ni B. Arebye abona agatelefone hano. Jirimani dore yarangarakungura, yari inshuti yanjye. 집만이한테 돈 꺼주고 못 받은 거 있는 게야? Uriya muntu uri kurira, Jirimani yapfanye amafaranga yera 있어? cyangwa bakundanaga. 혼자 저러고 쳐울어. Amaze iminsi 2 ku kiriyo ari kurira kuriya, nibyo mba mvuga, umva abashinyaguzi ariko. 아니 근데 Hagati aho 이는 왜 저 사람 걸? ese Jinimani kuki yiyahuye? Umva amagambo aba ari ku kiriyo. 호수 파는 거. Uriya musore yagurishaga ibintu by'insinga byo mu buhinzi kuri interineti, nibyo yakoraga. 에휴 돈이 Buriya wabona yari arimo amadeni menshi akiyahura. 내가 좀 도와주지 그랬냐? None se kuki mutamuhaye amafaranga yo kugira ngo yiyahure? 어. Ko Ko nawe ufite green house zigera muri 7. 나는 학교 다닐 때부터 집만이 Njye Jinimani sinigeze mukunda. 네가 후배들 삥 뜯고 깝치다가 Kubera ko Jinimani yigeze kugukubita. 털려서 그런 거야. Yigeze kugufata wiba abana amafaranga aragukubita, niyo mpamvu utamukunda. 집만이한테 강냉이 3개 털렸어. Jinimani yagukuye amenyo 3 kubera ubujura bwawe, niyo mpamvu utamwishimiye nubwo waje ku kiriyo cye. 잘 나가던 집만이었는데 Jinimani kera yari icyamamare muri karitsiye. 그 들은 Ariko mwigeze mwumva ibihuha byamuvugwagaho? 집만이가 다시 Jinimani ngo ubwo yagarukaga muri iki cyaro cyacu, 고파 행동대장이었다. ngo yari ayoboye ngo genge y'abitwaga ba mokupo b'abagizi ba nabi. Yo. Ko yari umugizi wa nabi ukomeye. 뭔 또 조폭이요. We Jinimani ntabwo yari ingegera, ntabwo yari ibandi rikuru. 아무것도 알지도 못하. We ntabwo umunsi uriya yari ibanda ayoboye n'agatsiko k'amabandi Jinimani. 진짜 아는 사람만 아는 Iri ni ibanga rizwi n'abantu bake. 집만이가 Hari ibindi bihuha bivuga ko 국정원 ngo Jinimani wapfuye 비었다는 ngo yari ashinzwe kurwanya ba maneko baturutse muri Korea y'Amajyaruguru. 한 말은 걔가 풀바 Ariko uri ikigoryi. 걔가 공부를 얼마 Jinimani mu ishuri yari umuswa. 올 가요. Yabonaga F F F, yari umuswa, yabonaga amazeru, ntabwo yari kujya gukorera ikigo cy'ubutasi. 아 말벌파. Ariko wabwe ibyo ngibyo kuvuga ngo yari umugizi wa n'abakorera agatsiko k'amabandi nabyo ntabwo tubyemeye. 짝이야 왜 Muzibe uyaza hano ni wa mushoferi. Mwabigoryi mwe by'ibishinyaguzi, ntabwo mwakabaye muvuga amagambo mabi ku wapfuye. 아니가 우들한테 Muribuka Jinimani uwo yari we kuri twe? 어쩌지랑 우라분이 옆 동네에 생 Uribuka ubwo ba papa wacu baburaga amafaranga yose bayajyanye mu rusimbi? 이게 또 왜 꺼내는 게 Ibyo kuki ubigaruye? 네 아버지 몇 천 날리고 Papa wawe yashese miliyoni 10 araziriba. 나랑 내 동생 연탄불 피우고 Uribuka papa wacu ubwo yahombaga amafaranga yose n'inzu n'icyangombwa cy'inzu ko bagiye kuyigurisha, 가스만 akaza agacana umwotsi mu nzu, twese akabura gato ngo dupfe. 그때 말이야. Icyo gihe Jinimani yaraje amena urugi. Bari kubyibuka, papa wabo ngo yari yahombye amafaranga ndetse umwotsi ari mwinshi, bagiye gupfira mu nzu papa wabo yawushyizemo. Jinimani yazanye amafaranga yo kugira ngo bishyure amadeni bari barimo arayabaha. 집만이었어. Yari Jinimani waduhaye ayo mafaranga, bivuze ngo Jinimani yari umuntu mwiza muri iyi karitsiye yafashe benshi. 집만이었어? Ariya mafaranga burya ni Jinimani wayasize. 너들 Jinimani mwese niwe wabatabaye iyi karitsiye, ni uwapfuye. Buriya umuntu amaze gupfa nibwo mutangira kuvuga ibyiza. 이 새끼. Jinimani wa kigoryi. Umukobwa ari kumva amakuru menshi atari azi kuri wonkeri we, abantu yagiye atabara, abo yagiye aha amafaranga menshi cyane, bari bagiye gufungwa, bari bagiye kubura amazu. 왔는데 Jinimani twabanye imyaka 10. 내가 아는 게 하나가 없네. Ariko nta kintu na kimwe muziho. Ni amagambo n'umwana w'umukobwa ari kuvuga ati onkeri wanjye twabanye imyaka 10, ariko nta kintu na kimwe nari muziho. Hey, buriya umuntu amaze gupfa nibwo mumenya byinshi mutari muzi. Ujya kubona ukabona hari abantu baje baturutse iyo kure ati buriya yaradufashaga, abaturutse mu bindi bihugu ati yaradufashaga, iwanyu bakumirwa ati wa mwana wacu nibi yakoraga. Cyiza gihari nuko ngiye nzicwa n'izabukuru mutazamenya amakuru yanjye, kuko mwese muzapfa mbere yanjye. Yego yego. Rero gukora idashira niyo mpamvu mbwira ati mugura abonnement bigishoboka, ayo mafaranga muyagura abonnement, n'ubundi muzapfa muyasige nsigare abana banyu bangurira abonnement mwaranze kuyampa. Byibura ngo njye nanabasuhuza muri filime mvuga nti runaka yari umukiriya mwiza, Berite yari umukiriya mwiza, utuntu nk'utwo. Nzasigara nshinyagurira imirambo. Umukobwa ni akana k'agakobwa kigize akamayibo kinywera itabi bakita Jiyani, aravuze ati wonkere wanjye twabanye imyaka 10, ariko simuzi hari uwaje amucanira itabi. Ikigabo kimeze gutya ndanda cyandanda cyaraje kimucanira itabi. Rebe rebe ni ku kiriyo. 다 피시면 출발하겠습니다. Numara kunywa itabi turatse imodoka tugende. Savimbi niwe buri gihe ujya utaha ari kwiramanta yababaye ngo ejo twagiye gushyingura umuntu ngo badukarabya nabi, kari akagenzo ko gukaraba ngo niko kaba kamujyanye, ngo biba ngombwa ko njya kuri botike hafi aho ngura icyuma nanjye mba nikarabye. Ntabwo tujyana ku irimbi, turajyana. Dore umurambo n'uriya uri muri kiriya kivaze, baragutwika ivu bakarishyira muri kiriya kintu bakarijyana ahantu mu irimbi mu rwego rwo kugira ngo ubutaka babu. Njyewe mba numva gutwika ari ibintu byiza. 한 번 안 울어. Uriya mukobwa ntabwo yigeze arira ku kiriyo. 비요. Menya atari inshuti y'uwapfuye. 아버지. Ahari ntabwo yamukundaga. 들려 엄마. We muzi buriya mukobwa atabumva, umukobwa kumva ari kubumva, ari kwibaza impamvu atigeze arira. Ni umukobwa warakaye. Biriya bigoryi byaje gushingura ni ibigoryi. 애도하는 방법은 다 다르. Cyakora abantu bashyingura mu buryo butandukanye. Bakanababara mu buryo butandukanye. Hari ubabara arira, hari ubabara acecetse, hari ubabara yinywera fimbo kugira ngo imuhumurize. Buriya fimbo irahumuriza, ni umubyeyi kiva ku kinyobwa nanjye nywa. Ariko hereka umukobwa ya jana ku rugo rwa onkere ubwo. 내가 치워놨어. Dushe nagukoreyemo amasuku. 고마워, 정민아. Wakoze be. 아니야. 돕고 살아야지. Nishimiye nanjye kugufasha. 했잖아. Turi abana, twari inshuti njye nawe, urabyibuka? 생각보다 잘 버티는 것 같아 보였어. Kandi nishimiye ko aka gahinda uri kugenda ugacamo neza, ukomeye. 내가 잘 버티는 것 같아. Ese birasa nkaho nagerageje gukomera muri ibi bibazo, mbega nifashe? 아닌가? Ntabwo se ukomeye burya, uri kutubeshya. Bari kubona umukobwa akomeye, ariko mu by'ukuri menya adakomeye. 우리 삼촌. Onkere wanjye ntabwo namukundaga ibyo akora, nta nubwo nakunze uburyo yapfuye cyane cyane. 미안, 너한테 할 소린 아닌데. Mbabarire, ntabwo nakavuze gutya. 나 Gusa wakoze. 좀 추스르고 다시 연락할게. 같이 밥이라도 먹자. Tuzajye gusangira umunsi nabashije kwisuganya. 꼭 연락해, 지안아. Uze kumpamagara nugihe ukikenera Jiyani, ndi umuturanyi. Bayi acaho. Kobwa aje gusigara mu rugo rwa onkere we. Yeah. Injira hano. Urebe. Yeah. Yinjiye mu rugo rwa onkere we. Urebe. Yarebye ifoto hano, abona ni ifoto ya kirakana, mama, papa n'uriya wonkerewe. 난 밥 먹었어. Njyewe nariye. Hari uwiyumvisha avuga ngo yariye. Mukobwa yatangiye kubona amashusho ya wonkere we. 가서 챙겨 먹어. Nawe ushaka icyo urya. Aribuka kiriya kana yajyaga ataha wonkere we akamubwira ngo njye nariye, nawe wifashe ushake icyo urya. Atangiye kubyibuka kiriya kana yabaga avuye ku ishuri, wonkere we akamubwira ati njye niririye, nawe ushake icyo urya. Umukobwa atangiye kwibuka wonkere we akiri muto, nako kera umukobwa akiri muto yibaniraga na onkere we muri iki kizu. Onkere we yiberaga ahantu mu cyaro. Umukobwa nibyo ari kureba mu ntebe, akibuka onkere we ukuntu yabaga yiyicariye mu ntebe zimeze neza. Yeah. 뭐가 그렇게 힘들다. Ese niki cyari kikugoye? Niko ari kwibaza. Onkere, niki cyari kikugoye? 그렇게 힘들다고. Ese niki cyari kikugoye cyatumye wiyahura? Buriya nimba ari ikintu kigutangaza ni ukubona umuntu mufite icyo mupfana. Niki cyatumaga ugaragara nk'umuntu ukomeye kandi wari uremerewe kugeza aho wiyahura? Uyu mukobwa yajyaga abona onkere we akabona ni umuntu ukomeye utakwiyahura. Ese ubu nzakikora ikindi njyenyine? Umukobwa yararize ku kiriyo, ntiyigeze ari, ariko ubu nibwo atangiye kurira. Nzakora ikindi njyenyine. 지안아, 내가 이거 뭐 전해준다는 걸까? Hari uwaje kumureba. Jiyani niba agiye kuguha, hari uwaje. Iyo. 나 나중에 올까봐. Nze kugaruka nyuma. Usanze umukobwa ari kurira. 동민아, B. 어? Yego. 나 지금 하나도 안 괜찮은데 Ntago meze neza noneho. Arabyemeye. 조금만 같이 있어주면 안 될까? Ese wagumana nanjye akanya gato? Wagumana nanjye akanya gato? Raje. Baki- Nta muntu uba udakeneye umuntu umuba hafi mu bibazo nk'ibi. 다시 한번 고맙다, 정민아. Wakoze nanone B. 아니야. Ah, ntaribi ntaribi, umukobwa yatuje. 어차피 할 것도 없는데 N'ubundi mu rugo nta kazi nari mpafite. 까지 이따 가도 괜찮아. Mbe ngumanye nawe hano. Bari kumwe. Areba agatelefone karambitse hano. 화장실에서 나왔다고? Harya agatuwarete wagasanze ahantu onkeri yiyahuriye muri dushe. 손이 쓰시던 거 같아. Yego, iyo telefone ndakeka ko yari iya onkeri wawe. 그거 아닌데? Oya, ntabwo bishoboka. 나 대학 들어갈 때 Njye na onkeri kuva najya muri segonderi twakoreshaga telefone zigisohoka z'ubwenge. He. 통화가 돼? Ahubwo si iyi telefone irahamagara, izi telefone za kera. 삼촌이 뭐 사업상 Menya onkeri wawe iyo telefone yayikoreshaga mu kazi, ni ka gatelefone kaba ari gato. 대포폰 같은 거? Nka banafone se. Onkeri ngo yaratunze akandi gatelefone gato, ariko umukobwa aravuga ati onkeri wanjye bagafite za 15. Arebye kuri telefone onkeri we abona mobile money ivuga ngo wakiriye miliyoni 70. Ni agatelefone. 얼마나 살라고 7천만 원. Ese ninde muntu wagura insinga zo gukora mu buhinzi onkeri yacuruzaga miliyoni 70? Agiye kubona abona balance ni miliyoni 18 z'idora bakoresha muri Korea. Umukobwa arikanga, turashize. 정민아, B. 이게 얼마? Nsomera ino balance iri kuri telefone, kuri mobile money ya onkeri wapfuye. Mobile money mba nyagasani arareba. 87억? Miliyari 18. Nyagasani, onkeri we kuri gatelefone gato yari afite hariho miliyari 18. Turashize. Uyu yarikanze, onkeri wanjye amafaranga yari ayafite. 걔도 농업용품 팔아서 나올 숫자로 Ese hari umuntu wakwinjiza aya mafaranga agurisha udukoresho two mu buhinzi tw'amafuti nka turiya onkeri yacuruzaga? Ntibishoboka, ntibishoboka. Miliyari 18. Umukobwa yarikanze, onkeri we yaratunze miliyari 18. 그 삼촌이랑 리뉴얼했다는 그 Ya website wambwiye wubakiye onkeri wanjye wayinyereka, yacururizagaho ngo udukoresho tw'ubuhinzi. Baza kuyireba, ni bya bitsinga bakoresha mu buhinzi. 3만 원 주면 Kureba insinga yagurishaga zigura 6000, 7000, ku buryo kugira ngo uzageze miliyari byaba bigoranye. 술 주문하기에는 뭔가 납득. Ntabwo bishoboka ko hari umuntu waba ugurisha izi nsinga ngo atunge miliyari kuri mobile money ze zigera muri 18. 그런데 Ariko reka turebe. 이 사이트가 Bisa nk'aho iyi website yo gucuruza insinga 라면 ari nk'iri imbere, hari indi website yindi yihishe inyuma ushobora guca muri iyi igurisha insinga ukagwa ku yindi. Reka turebe. Uyu mwana ni umuhanga mu byerekeranye no gukoresha kompiyuta, nibyo yize muri kaminuza. Binjiramo, bageze gutya babona indi website. Umukobwa arikanga abonye iyo website ukuntu yitwa, arikanga. Iri ni ryo jambo yabonye tatouage ku kaguru ka onkeri we. Afite website yinjiyemo ubona ari ibintu bisanzwe, ariko iyo yinjiyemo imbere usanga harimo indi website yihishe inyuma. Bahita bamubwira tumaze kwinjira muri iyo website yindi. Onkeri we bivuze ngo yari afite, nyagasani, onkeri we yari afite indi website ahubwo ugurisha imbunda ubona. 비네. Afite dark web, za website zikora ibintu bitemewe n'amategeko. 식품 쇼핑몰은 아마 위장 Onkeri wawe yari afite aka website ngo gacuruza ibintu by'ubuhinzi, ari nko kubeshya, ariko inyuma yako ukinjiyemo hari harimo indi website icuruza ibintu bitemewe n'amategeko, ari iby'imbunda n'intwaro. Bivuze ngo onkeri w'uyu mukobwa yacuruzaga intwaro, hagiye hariho n'ibiciro, urabona ko intwaro noneho zihenze. Nyagasani. 무기를 파는 사이트가 Onkeri wawe yari afite indi website acururizaho intwaro. Intwaro muri make yari afite iduka ry'intwaro. Hakura nanjye mfite iduka ry'ibyishimo, njye ntabwo ncuruza filime, ncuruza ibyishimo. 삼촌이? Bivuze ngo onkeri wanjye nabonaga w'umudage. Ii, onkeri wawe. Umukobwa yarumiwe. Yesu Kirisito, onkeri yari umurara. Arebye abona message kuri iyo website. Hari uwamwandikiye ngo namaze kwishyura amafaranga, uranyoherereza imbunda zanjye ryari? Nyagasani. Bivuze ngo onkeri hari abakiri kumwandikira. Umukobwa yarikanze, hari uwanditse ati twohereje amafaranga, turabona intwaro zacu ryari? Umukobwa ahita asubiza uwo mukiriya message, nawe aramwandikira. Bivuze ngo hari abakiri kwishyurana n'ubu kuri website ya gasobanuyefilm.com. Utubabarire, iduka ryafunze, ntabwo tuzongera gucuruza. Amafaranga yawe duhe konti tuyagusubize. Niko umukobwa yanditse, yandikira uwo mukiriya wari wishyuye. Bivuze ngo Jinimani yapfuye, niko bahise bandikira umukobwa. Bisobanuye ko Jinimani yapfuye, bivuze ngo nawe wagakobwa we Jian uraza gupfa uyu munsi. Momo we, niko bahise bamwandikira, tonkere wawe ubwo turabimenye yapfuye, nawe ugomba gupfa. Niyo magambo yabonye. 이런 거 신경 쓰시 Bino ntibigutesha umutwe. Niyo magambo ubonye kuri website. Uyu muntu utwandikiye ni umusazi. Kigasura umuntu umwandikiye bisa nkaho amuzi, ati onkere wa Jinimani ubwo yapfuye, nawe Jian ugomba gupfa uyu munsi. 경찰에 신고할까? Duhamagare polisi. Bakiraho hari uwakomanze ku muryango. Bakiraho hari uwakomanze ku muryango. Umukobwa aza kureba, baramwandikiye ngo nawe uyu munsi uraza gupfa. Urebe he, onkere we yacuruzaga intwaro, turabyiboneye. Yaje gusa iyo basonnye hano witaba telefone ukavugana n'usonnye. 저 민혜야. Shinimani, ni njyewe Karashika. Waje ngo witwa Karashika. 오늘 삼촌이 안 계셔서요. Onkere wanjye uyu munsi nawe uhari, Ji, ose. uzagaruka ubutaha. 아, 삼촌이면 진만 씨 Oh, ubwo niwe wamwishywa we. 말씀 Yagiye akumbwiraho byinshi. 진만 씨. Njye banyita Karashika, ni njyewe wigisha Igishinwa onkere wawe. 진만 씨 어디 갔나요? Ese Jinimani hari aho yagiye Hano. uyu munsi ko nagombaga kumwigisha? 했는데 턱 맞질 않아. Namuhamagaye, telefone ye ntiri gucamo. 쓰잖아요. Nk'uko ubizi, 이렇게 연락 없이 약 ntabwo nkunda abantu bahindura gahunda. Uje ari gukomanga, Karashika afite imbunda mu isakoshi. Onkere wanjye burya yari ari kwiga Igishinwa, kumba uri gukomanga afite imbunda, uri gukomanga afite imbunda. Mukobwa arebye kuri telefone ya onkere we, yabonye message ivuga ngo wagakobwa we Jian, ntutume hari undi muntu ukwica, cyo ubwanjye ndaza kukwiyicira. Ninde uri kwandikira uyu mukobwa? 대문이 열려 있어서 들어. Umuryango w'imbere urufunguye, niyo mpamvu nihaye ikaze nje kuri uyu w'inyuma. 저기 괜찮으면 잠깐. Ese mumeze neza? Wanyinguriye nkaza nkamutegererezamo imbere wonkere wawe? Mukobwa abonye message ivuga ngo ntihagire undi muntu ukwica, ndaza kukwiyicira Jian. Mama we, ako kanya hamwe muri ya mbuga atuyemo, muri ya mirima ye, hari drone zaje zimwe za gisirikare, ziza zisatira urugo umukobwa arimo. Bimeze bite? Ni ku gasobanuye films.com usanga izi filime bayise ngo Iduka ry'Abicanyi, A Shop for Killers. Ho! Reka bagusubize inyuma, kariya kana kakiri gato. 뭘 준비해? Barakwereka akana kakiri gato kajyaga kurya. Uwo munsi kari kagiye kurya, onkere wako yari yabasuye, ibiryo arabigatanga. 앉아. 맛있냐? Aka kana kari kakiri gato. 맛있어? Ibiryo biraryoshye. 맛있나 비네. Menya ari byiza, onkere yari yabasuye. 쑤셔넣네. Irya, irya, irya. 잘 처먹어. 어? Uzi isura yawe ukuntu imeze? 맛있네. 야, 이렇게 맛있게 Urabizi hano duteka neza. 자주 좀 Kuki utadusura cyane? 가만히 있어봐. 근데 지금 이게 얼마만이야? Harya yari yashize igihe kingana iki utadusura? Onkere yari amaze igihe yaragiye. Mama Ah, 6년. uyu ni mama wabo, bivuze ngo Jinimani yavukanaga na papa wa ka gakobwa ka Jian, niwe wari uri kumubaza. 1년이네. Hashize imyaka 8 utadusura. 이거 우리 동상 Uri murumuna wanjye. 연락 한 번 없다가 Ntabwo wadutelefonnye, ntiwadusuye. Akana karumva. 나도 연락이 없어서 어디 그 새우잡이 통통배라도 타다가 그 Cyane naketse ko wagiye nko mu bwato, ugiye ahantu bukaroha mugapfiramo. Waretse ariko murumuna wawe akarya. Uyu ni mama wa ka Jian. 그만해요. Birahagije, Jinimani. 먹을까요? Ntuzanire izindi nyama. Yego. 왜 그래? Isura wabaye iki? 누구랑 싸웠어? Warwanye? 긁혔어. Ah, nakobotse gato. 조심하지. Ukwiye kujya wirinda, ibi ni ibyabaye kera, mwana wanjye, ujye wirinda. 장 Kandi ufite gushaka umugore. 어지꼬를 좀 봐. Nta mugore wakwemera iki kigoryo, ni mukuru.